Turisha n'iki n'iki, ati ngaho jyamo hari n'ibi irangi cyane kabiri. Yewe. Yego, director. Nyakanera umugeni. Kanera umugeni. Twagiye se? Uko tayari? Nanjye ntabwo nari ngeze hehe mvuga. Ya vibe ya vibe. Mwagiye mwana guhera kuri ya gahambi nyine byo. Uratangira umubwira ngo gahambe. Mugenzi wawe. Erega nashaka kunya. Pokanye ntuzi. Komereza. Ntaribereka ni wowe. Ni close up yawe, ntari niho turi gufata. Z'imigina. Twagiye. Kandi ni imigina nyine. Ready, kuza cyangwa ntabwo uri buze? Uraza cyangwa ntabwo uza? Uraza cyangwa ntabwo uza? Turware nyine. Nara muri kuza gutyo utubika. Gusereye ku mwanya wawe baguye. Numvise? Bundu. Ariko bijya telefone. Ibintu mbona uri kumwe ndi kubishaka. Kuba mitsutsi we agiye guturuka hano. Ahita abona umuntu uhari utaramwerekana, tukana tukana tukana, no itugiye kwerekana Aisha avuye kuri telefone ameze nk'umuntu warugarutse, abantu baze bagira ngo Aisha ari gutuka, tubona ko atari Aisha ari gutuka. Aisha ahita aza mbere maze afite Aisha, écoutez-moi. Oya, ariko mwana ntari bwo. Njye nari nzi ko wenda amaze kugwa urubyumva. Oya, turasubiramo. Ariko arafunga ko yatarareba. Byari byiza ariko nta kibazo. Oya, yaguye nibyo. Byarumva. Mitsutsu turuka hasi noneho ufunge. Aha. Muganga. Banacahede no mwana kwemera. Suryama hasi dusubiremo ibyo ugiye gukina. Jya hasi tukubwire ibyo ugiye gukina. Iryo kote yuko bari gutisha. Bamugana igihugu cyo Ready? Twagiye. Ready? Ndi mbona umuntu nikanga. Ari uko mbonye umuntu hari. Ndi gufunga. Musereri. Sina na pikiji. Nani na. Na. Kicyo gihone tugiye gusera kidahari. Shaganga. Ni iki ngiki? Akigoryi urahamagara ku murongo wawe uci. Reba kigiye muri kamera ra. Vuga abanyamagambo. Vuga abanyamagambo. Simunga umurongo niwo ucika mu nzu kwa. Muze si ugutoranira ibinyoma. Cyari kimwe. Agiye kuvuga nawe mutavuga. Agiye kujya hasi. Muyabazi uyu muntu ndamushota. Nuzi umurongo niwo uciye, umurongo hano hari umuntu. Ine kubita umuntu ubundi. Muyabazi. Isepfu yaje. Action. Uri tayari? Twagiye guma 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 guma. Yego yego yego. Ready? Igira inyuma. Yena nari ndi hano. Uncle. Yemwe. Oui. Mubiri ko mbona na bi. Ngwino ngwino ngwino. Umva nkumbaranye nanjye gukinana n'arinda rero umwanya wacu. Mbere yo gukinana n'arinda. Umva nkumbuye ko dukina. Ikintu ndi gushaka, reka ikintu ushaka kubabwira. Ariko muba muri kuburana. Niyumva muri Ibintu turi kuvuga nyine nini? Ntabwo turi kumva nyine punchline za buri muntu. Urumva? Ikindi, ino time yanyu mwayikoze, time ni yaje. Mumureke abakatire abagire ibiki nyine tu. Mwumvise? Turatangira gushyashya. Tangire nyine. Zayiruka. Oya. Nibyo kabisa. Ugiye kutunkura. Oya, ari guseka nuko muri filime atararimo. Ugiye kutunkura nkunze kumara. Va ku murongo se cyangwa ubireke. Sibyo? Ari nyine byo utangira. Ready, action. Vaho hasi cyangwa ubireke nawe. Noneho action wayivuze. Action se wayivuze. Nyine urumva nari nyine muvuze ko action ubwo wayivuze nako dukora. Iyi kurata nagerageje. Twagiye. Action. Agakobwa kamwe mu bakobwa 100. Agakobwa kamwe mu bahungu 100. Twagera ku manje. Ntabwo ari ntabwo ari twavugiragamo yo kurira. Yo kurira. Ntabwo arayibagirwa bitayisubira. Action. Jya ku murongo se kandi urajya kumva umuvugo. Reka nta muntu wongera kuvuga. Umurongo niwe wayiciye rwose. Kawunga ni narengeye. Nimwumvise bwa nyuma. Arasuze. Uburebure ufite ntabwo bwankanga urabizi. Kubera ubwo barasuze imuka. Urongera kuvuga ndakubita ntasi. Ino mukora byose mu Rwanda ariko ni Vana satani. Burya kunyica. Ndakubwira ngo vana. Soni ufite. Urongera kuvuga. Twagukubita twagukubana. Ase ibintu ko bibaye. Kiramwishe. Ndasogoneza. Komeza. Ntabwo nsubirayo. Ntabwo nsubirayo. None se we none se urumva namugumyeho ankuraho. No, natagukuraho. Nari bugeze. Ntabwo mwari mwambwiye ndi bugeze. Namugumyeho rero bagafashe. Akosha mix. Bambwira imyaka. Akurwaye inzoka. Ese iyo ari kamwe noneho. Kabaro dutu. Nese mwakomeje nyine. Twagiye. Nagatuna. Twagiye. Ready? Wagira ngo nagatuna, sibyo? Tugende. Nawe ntazi kujya ku rutugu. Zebu, hagarara, we Zebu hagarara n'ubundi. Hagarara neza. Ara gutyo, yego. Gutyo. N'ibishyimbo babiguhe. Bya bicicika. Byose. Noneho n'umunyu baguhe. Uhagarara imbere. Ntabwo urambabaje nk'izina ry'Imana nubwo ntihanganye ariko urambabaje. Izina ry'Imana ankubise inshyi 3. Ese panchere ni iyi? Hano tugiye gusigana kumwegera. Uma, nyine twari turi mu cyangwa nabi. Umugahita adusunitse nabi yarangije. Mwana umusore. Ansunitse nabi pe. Noneho ansunitse nabi. Byari byiza. Ako byavuyemo akavuyo. Oya ukomereza umusunika amazi. Kuvuga biramunanira. Inama yemeje. Wapi? Toshakamo niyo kurira. Uyu musubize gake yaragaye. Aha, sawa. Twari. Abaturage bana nta muntu ugurana ikintu kimwe. Angukira mwana, guma gutya. Nagira umuntu uvare, guma gutya. Ugurana ikintu na kimwe. Byose ni ibyawe. Clement ari guseka. Nta wari urimo, ntabwo yari arimo. Ni close up y'uyu, close up y'uyu. Ntari. Ko byibagiwe. None se zikarangiye? Oya, ntabwo arangiye, ifashe ni hajya mvuze ngo mvuze iwe, hajya mvuze ngo ahita ifungira. Ajya mu gukina. Two shot, ngiye gufata two shot. Si ibyo se? Ushaka byinshi. Byaba. Urumva nyine weya wireba gutyo, twari turi mu nama. Kera byo wabivuze kandi. Hari ikibazo se? Ntacyo. Man. Twagiye.